rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice 4 umurongo w'8 tugeze ku murongo wa 12. Nibwira ko ni hamwe badusomeye. Haravuga ngo kuko kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, naho kubaha Imana kukagira umumaro kuri byose, kuko gufite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza nabwo. Iryo jambo ni ryo kwizerwa kandi rikwiye kwemerwa rwose, kuko igituma tugoka tukagwana ari uko twiringiye Imana ihoraho, ariyo mukiza w'abantu bose, ariko cyane cyane w'abizera. Ujye utegeka ibyo kandi ubyigishe. Ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo c'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe, no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima uboneye. Amen. Turi kuganira ku kubaha Imana no kwitoza no kuba icyitegererezo. Ngiye kubaganiriza amagambo 3 y'ingenzi. Irya mbere nuko ubuzima bwo kubaha Imana tubushobozwa nuko twemeye kwitoza cyangwa se kubutozwa. Ubuzima bwo kubaha Imana ntabwo ari amarangamutima. Gospel yo mu Rwanda iriho iragenda iba amarangamutima cyangwa se imikino n'imyidagaduro, aho kuba imbaraga zihindura umutima. Ni danger dufite muri gospel. Gospel ikwiye kuba imbaraga zihindura umutima, kuko umuntu agizwe n'ibice 3: umwuka, ubugingo n'umubiri. Urusengero rwari rugizwe n'ibice 3: hanze, ahera n'ahera cyane. Ahera cyane nico gice cy'umwuka, niho hantu Imana yakorera, niho yavugira, niho hari sanduku y'isezerano. Iyo bigarukiye mu gice cy'amarangamutima rero, mu bugingo, ntabwo bishobora guhindura umuntu ngo abe umwana w'Imana. Sinzi niba muzi ikibazo cyabaye ku rusengero rwa kabiri igihe bari bavuye mu bunyage bw'imyaka 70. Bubatse urusengero rwiza cyane, noneho bagujuje, abasaza bararira, abajene baraseka. Abantu baturanye na Isirayeli ngo bananirwa gutandukanya ijwi ry'ibyishimo n'umubabaro. Abasaza barizwa n'iki, abajene bari banejejwe n'iki? Reka mbere ku bajene, nibwo bwa mbere bari babonye urusengero kuko bavukiye mu bunyage. Ariko abasaza bo bari bababajwe nuko n'urusengero rutagira mu isanduku, kandi isanduku yasobanura kubaho kw'Imana. Dushobora kuzasigarana imikino n'imyidagaduro, tukagira ibintu bivugitse neza, turirimba neza, ibintu bifite isuku, yego, ariko bibuzemo kubaho kw'Imana. Ubuzima bwo kubaha Imana rero bukwiye kurenga amarangamutima, tukitoza gusa na Yesu mu ngeso. Hanyuma irindi jambo tugiye kurebera hamwe, tugomba gushorera imizi muri Kristo, tugashira ibyiringiro mu Mana, hanyuma tukaba urubyiruko rukomeye kugira ngo tubashe guhangana n'ibigeragezo biri hanze. Ntabwo dukwiye kuba turi abantu, dukwiye kugira urubyiruko rukomeye rwabaho mu ikoranabuhanga, rugakomeza rugakiranuka, twabaho ahantu hose. Ibyo rero tuzabishobora gusa ari uko twashoreye imizi muri Kristo, hanyuma tukaba abantu bakomeye mu kwizera. Hanyuma icya 3 ni ukuba icyitegererezo. Sinzi niba hari ikintu na kimwe umuntu yageraho atitoje, ntabwo mbizi. Ntabwo umukinnyi w'icyamamare yaba icyamamare kuko gusa yagiye muri stade kureba uko imikino ikorwa. Nta nubwo kwambara imyenda ya siporo byakugira umukinnyi w'icyamamare, ntabwo byashoboka. Kugira ngo ugere ku rwego mpuzamahanga, ugomba kwitoza buri munsi. Ikindi nanone, ugomba gukurikiza amabwiriza y'umutoza. Ikindi nanone, ugomba kwihanganira umunaniro uba mu gutozwa, hanyuma ukaba uri umuntu udacika intege. Igihe kimwe umukinnyi umwe yatwaye igikombe cy'isi mu mikino imwe, ntashaka kuvuga izina. Hanyuma abanyamakuru bakomeye begera umutoza we, aramaze ati, ibi bintu abigezeho ate?
ntibyumvikana ukuntu akoresheje iminota mike niwe wa mbere ku isi. Araseka arababwira ati mwebwe mubibonye uyu munsi, ariko njyewe maze imyaka 2 buri munsi akoresha iriya minota. Yani namutoje hashize imyaka 2 buri munsi agera ku ntego. Dufite abantu rero bari mu rusengero, urubyiruko baraje ni byiza, ariko kuko batemeye gutozwa, umunsi bahuye n'ikigeragezo tuzasanga atari abantu bemeye gutozwa neza. Uko witwara mu kigeragezo nibyo bigaragaza niba uri umuntu ukomeye mu gakiza, washoreye imizi muri Kristo. Dukwiye kuba turi abantu bubaha Imana. Icyari kinzanye ni iki rero? Arinje kubabwira ngo mwemere gutozwa, hanyuma muhinduke urubyiruko rukomeye dushobora kuzana impinduka mu isi y'uyu munsi, kandi mufatanyije n'umushumba muzabigeraho. Urubyiruko rwo muri iki gihe rwitoza byinshi. Murabizi ko bakora imyitozo itandukanye, kwiga indimi, gukoresha ikoranabuhanga, gushaka akazi, gukora ubucuruzi no kubaka ishusho nziza ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo bintu ni byiza, ariko dukwiye gutekereza ngo dushira imbaraga mu kuba abantu Imana yakwizera. Uyu munsi ushobora kuba winuba ko udafite akazi, ariko byibuze mu gihe udafite akazi uri kwitoza kuba umuntu wo kwizerwa, ku buryo niba gushira mu mari yabo utazakora amadega. Umuntu umwe yabwiye umushumba w'itorero aramubwira ngo unshakire umuntu w'umwizerwa utiba, hanyuma umunyoherereze muha akazi. Yari umubosi ufite akazi, atanga akazi. Noneho umushumba mu rusengero runini ruruta urwanyu ashaka umuntu w'umwizerwa utiba, aramubura. Aramubwira ati bosi, mpa ikizamini gikomeye, nta muntu nzi mu mutwe w'umwizerwa atakwiba. Aravuga ati shakora nabona wakwiba make. Aramubwira ati basi n'uwo wiba make uzamunzanire. Hanyuma amujyana kwa bosi. Umva bosi yarazinanye na mushumba ko amuzaniye byibuze wakwiba make. Birambabaza iyo numvisha abantu badakijwe bavuga ngo hagukoresha umukristo nakoresha ubutari we. Kubera iki? Batubuzeho imbuto. Muri iki gihe tugomba kwitoza kuba abantu babizerwa, b'abanyakuri, ku buryo nibashaka n'uwo baha akazi basi bazasanga ari wowe. Tugomba kuba turi abantu Imana yakwizera n'abantu bakwizera. Twasonye muri Timoteyo, Pawulo yandikiye umwana we wo mu mwuka. Akabazo ushaka kubabaza koroheje: pasiteri wawe ninde? Ninde yakwandikira nk'uko Pawulo yandikiye Timoteyo? Timoteyo ni umusore yabwirijwe na Pawulo, amukuza mu kwizera, amuhindura umwigishwa wa Kristo Yesu, hanyuma anamutoza gukorera Imana mu buryo bwagutse. Timoteyo yari afite inshingano yo kuyobora itorero rya Efeso. Yari afite ibibazo 3 bikomeye. Ikibazo cya mbere, yari ayoboye itorero ari umusore. Abayahudi ntabwo ari abantu boroshe. Umuntu w'umusore muto nka Timoteyo kubayobora byari ibintu bitumvikana. Icya kabiri, yari afite ikibazo cy'ubwoko. Se yari umugiriki, nyina ari umuyahudikazi. Abayahudi kubayobora utari mwene wabo, mutekereza ko byari byoroshe? Icya gatatu, yari afite ibibazo by'umubiri birimo n'ubugwayi. Hanyuma ajya kureba umubyeyi we wo mu mwuka, aramubwira ngo muri byose ntugakure amaso kuri Kristo, ujye uhanga amaso Yesu. Tugomba kuba dufite urubyiruko, ibibazo byose nubwo byaba bikomeye kuruta ibimbuze kuri Timoteyo, wakomeza guhanga amaso Kristo, utakura amaso kuri Yesu, utafata icyemezo cyo kugwa kuko uri umuntu ukomeye mu kwizera. Ntabwo Pawulo yabwiye Timoteyo ngo genda ubashireho igitugu.
ubemeze ko ukiri umusore, ubayoboze imbaraga. Yaramubwiye atoya, uyu ufata icyitegererezo kuri Kristo, ntukamukureho amaso, hanyuma ube n'icyitegererezo cy'abo uyoboye. Akabazo nshaka gusubiramo, ufite umushumba yakwandikira gutya? Iyo wagize intege nke ninde waturira? Iyo amarangamutima yawe yakomeretse ninde muntu ugufasha? Ibyo mvuga ndabizi. Ripoti y'ibitaro by'Indera mu mwaka ushize, abantu bagiye bari hejuru ya 65% bagiye ku bitaro by'Indera ni abajene, kuko urubyiruko rwacu ruri guhungabana ku kigero giteye ubwoba. Nuko agira umubabaro adafite uwo bawusangira, ahura n'ibimukomeretsa adafite uwo abwira. Bamutera akadobo uyu munsi ubu hari abantu bicaye hano bamaze gutegwa nka 5. Ntafite uwo bari busangire uko gutabwa, kwangwa, kudahabwa agaciro. Hanyuma yaba afite n'ibindi bigeragezo yahora yigereranya n'ababona ku mbuga nkoranyambaga, ejo akagira ikibazo cyo mu mutwe. Pasiteri wawe ninde? Ninde muntu waturira intege nke? Ninde muntu ugufasha iyo wakomeretse? Ninde muntu ugisha inama iyo ugiye gufata ibyemezo? Ninde muntu ari kukubakira indangagaciro? Mbabwira ikintu kibishe ku isi, ni umuntu uvuga ko ari umukristo ariko adafite values za gikristo. Ni umuntu hano uririmba neza ariko twamusanga ku isoko tukamuburaho imbuto z'ubukristo. Mutekereza ko ushobora kubyuka gutya mu gitondo ukabyukura umuntu ufite amavarere? Barayubaka. Pasiteri wawe ninde? Mfite ubwoba kuko urubyiruko rwinshi nta nubwo bazi igihe bakiriye Yesu. Basanze dusenga bakomerezaho, ariko Imana ntigira abuzukuru, buri wese arivukira. Rubyiruko, niba dushaka guhangana n'igihe kiri imbere n'ibibazo n'ibigeragezo biri mu isi y'uyu munsi, tugomba kuba turi abantu bakomeye mu kwizera. Tugomba kuba turi abantu bafite ibyiringiro mu Mana, bashoreye imizi muri Kristo. Mu muco w'Abanyafurika, kubaha abantu bakuru ni indangagaciro nziza, ariko rimwe na rimwe hari igihe umusore yumva ko igitekerezo cye kidahawe agaciro kuzageza akuze. Mu by'ukuri ijambo ry'Imana ridutoza kubaha abantu bakuru, ariko nanone icyarimwe rikatubwira no kuba abantu bashobora kuba icyitegererezo, tukaba twanabera icyitegererezo n'abantu bakuru. None se nta bapapa tuzi aba ari umuntu unywa iza yose? None se wazamufata y'icyitegererezo ngo nuko ari mukuru? Wewe rata ntuzaziwe. Nta bantu tubona basebaniriza ku mbuga nkoranyambaga ari bakuru? Umuntu w'umumama mukuru akajya imbere ya kamera akavuga ibyamubayeho byose mu rugo, nk'aho kamera ari umukansara uvura ibikomere. Mutekereza ko biriya bintu bizagira ingaruka mbi mu gihe kingana gute? Rata wowe ntuzabikore. Ni byiza ko twubaha abantu bakuru, ariko nanone tukagerageza kwiyubaka kugira ngo tubere n'icyitegererezo abantu bakuru batitwaye neza. Tugomba kwigana ibyiza ku bakuru, ariko nanone nagira mbabwire ikintu gikomeye, icyitegererezo tugikura kuri Kristo. Dukwiye guhanga amaso Kristo, hanyuma akadushoboza kubaha nk'indangagaciro, ariko nanone tugakomeza no kubera icyitegererezo abatitwara neza. Tugomba kwitoza kubaha Imana. Kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, niko Timoteyo yatubwiye. Umubiri dukwiye kuwubaha nk'impano y'Imana, tukagerageza gufungura, tugakora siporo, tukirinda ibintu byose byangiza umubiri, niko Pawulo yavuze. Ariko nanone tukamenya ko
umubiri gusa, kandi nigeze kubabwira ko umuntu agizwe n'ibice bitatu, tukamenya ko umubiri gusa, nutoza umubiri gusa ntiwitoze kubaha Imana, ntabwo umubiri uzagufasha mu kubabarira uwaguhemukiye. Kuba warakoze imyitozo myinshi umubiri uwutwara neza ntibizagufasha kubabarira uwaguhemukiye. Nta nubwo byagufasha guhinduka ku ngeso imwe ya kamere. Ibi byashobogwa gusa nuko witoje kubaha Imana. Nta nubwo bishobora kuguha amahoro y'umutima. Imbaraga wubatse mu mubiri ntizagutsindira intambara y'abadayimoni. Imbaraga wubatse mu mubiri ntizagira uruhare mu kuguha ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu Pawulo akangurira Timoteyo kwitoza k'umubiri yego, ariko agashira imbaraga mu kwitoza kubaha Imana. Tugomba kubaho ubuzima bufite balance. Hanyuma kubaha Imana bisobanura iki? Kubaha Imana si ukwitinya cyangwa se kwihunga nk'aho ari Imana iteye ubwoba, Imana ikubitana, oya. Ni ukuyikunda, ukayubaha, ukayiringira, ukagerageza kuyinezeza mu byo utekereza no mu byo ukora. Nicyo gisobanuro cyo kubaha Imana. Ntabwo ari ukuyitinya. Umuntu umwe yarambwiye ngo ntashobora gusenga ngo Data wa twese uri mu ijuru. Ndamubaza kubera iki? Avuga ngo papa yari mubi, ngo Imana iramutse imeze nka papa sinayisenga. Rimwe na rimwe iyo twakomerekejwe n'ababyeyi hari igihe tubura igisobanuro cya Data wa twese. Ngo ufitiye inkuru nziza, Imana ni nziza kuruta papa wawe. Ni Data wa twese w'imbabazi. Icyo adusaba kumukunda, adusaba kumwubaha, adusaba gushyira ibyiringiro muri we. Nicyo adusaba. Hanyuma inyigisho nzima igomba kubyara ubuzima buhindutse. Niba ibintu byose twigira mu rusengero, hirya y'urusengero bitagaragaza impinduka mu buzima bwacu, hari ahantu haba harabaye ikibazo. Hanyuma iyo umuntu avuga ko azi Imana ariko imibereho ye igahakana Imana avuga ko azi, haba ari ikibazo. Mu ndebe mbabwira akantu koroheje kumva. Kuvuga ko uri umuhakanyi, kuvuga ko utemera Imana, ntibisaba ngo ubivuge mu magambo. Niba ubuzima ubayeho butagaragaza Imana, ntabwo wemera Imana. Inyigisho nzima zakagombye kuduhindura mu mitekerereze, mu mivugire, muri bimwe byose batwigishije. Umuntu ukurebye akakubonaho Imana, akakubonaho ishusho ya Kristo utabanje kubivuga mu magambo. Hanyuma kuba ukiri umusore rero ntabwo ari urwitwazo rwo gukora ibyo ushaka, kubera ko waba umusore waba mukuru ugomba kubaho ubuzima bwubaha Imana. Iyo tuvuga kwitoza kubaha Imana ntabwo ari uburyo bwo kugura agakiza, oya. Ntabwo kwitoza kubaha Imana ari uburyo bwo kugura agakiza, ahubwo ni ukugira ngo tubeho dufite ishusho ya Kristo Yesu. Imyitozo yo kubaha Imana ni ugusoma ijambo ry'Imana ariko tukitoza kurihuza n'ubuzima bwa buri munsi. Niko kabazo kabaye munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ni ahantu abantu bazi kubiririmba no kubyigisha, ariko wabishaka mu buzima bya bintu bigisha, wabishaka mu buzima bwa buri munsi ukabishaka ukabibura. Ni ikibazo gikomeye. Tugomba gusenga buri munsi, tugomba guhinduka ku ngeso nyuma yo gutsindishirizwa. Hanyuma mu kwitoza kubaha Imana ugomba kugira umuntu ukuze mu kwizera wigiraho. Ugomba kwiga guterana n'abandi. Hanyuma ni byiza ko wiyiriza ubusa. Abanitritioniste bavuga ko umuntu ujya kuva ku wa mbere akamara umwaka, akamara igihe cyose afungura, rimwe na rimwe ni byiza korohereza igifu kugira ngo umere neza kurutaho.
Umuntu ukiri muto nkawe rero ni byiza ko witoza no gusenga, kubera ko hari abadayimoni nanone birukanwa nuko nyine wasenze. Ni byiza gushyira mu bikorwa itegeko ry'urukundo. Ni byiza kumenya amahame ya Bibiliya ukayubakiraho ubuzima. Hano hantu muhumve neza, ndashaka ko muhumva. Bibiliya yanditse mu buryo bune. Harimo amasezerano, harimo imigisha, harimo amahame, hakabamo na kirazira. Umva mbabwira ikibazo abanyafurika bo munsi y'ubutayu bwa Sahara dufite. Ni abantu bashaka imigisha bica amahame. Ntibizabaho. Hari imigisha itagira kondisiyo. Izuba rivira babi n'abeza, ibyo ntacyo bitwaye, ibyo nawe bizakugeraho. Ariko hari indi Imana ivuga ngo nugira umwete wo kunyumvira, iyi migisha izakuzaho kandi izakugeraho. Dukwiye kumenya impamvu dukwiye gusoma ijambo ry'Imana, na yahe mahame Imana yandikishije mu ijambo ryayo dukwiye kubakiraho ubuzima. Ntabwo ushobora kunsobanurira ukuntu urubyiruko rumwe ari urunebwe hanyuma rugategereza ko umugisha uzabasanga mu masengesho. Ni byiza ko dusenga, ariko tugashyira n'imbaraga mu kubaha amahame Imana yandikishije. Muri iki gihe urubyiruko rubayeho rute? Urubyiruko ruri kuri peer pressure. Bafite igitutu cyo gushaka kugaragara neza. Bashaka telefone igura miliyoni 2, urashaka inkweto y'ibihumbi 150. Yego, ni byiza ibyo kubigira, ariko uzabigeraho gute? Bigusanze mu rugo utakoze. Rimwe na rimwe iyo uri ku gitutu cyo gushaka kugaragara neza, narebye mu minsi ishize imibare y'abantu biyahura ku isi, nza kubona igihugu kimwe muri uwo mwaka hari hiyahuye abantu 250. Sanga 70% y'abiyahuye ni urubyiruko. Noneho ninjiramo nshaka kumenya niki kibiyahuza. Ni abantu bageze igihe iyo wifi ivuyeho ahita yiyahura. Iyo ashize ifoto kuri Instagram ntikundwe ariyahura. Iyo afunguye channel ya YouTube ntabone abiyabonesha ariyahura. Muzi ntare twagwanye nazo. Muzi dubu, muzi ibintu twanyuzemo ukuntu byari bikomeye. Ntabwo tubabwira ngo mumere nkatwe, ariko mukwiye kuba muri abantu bakomeye, kuko ubuzima bwose ntibakandaho ngo bugende neza. Hari ibintu utazakandaho. Urugo rwiza ntibakandaho, rigusaba kwihangana. N'agakiza nta hantu wakanda ngo ubyuke uri umwana mwiza. Hari ibintu byinshi, no kurera umwana ntuzamubyara ngo avuke ari mukuru. Hari ibintu badakandaho, bigusaba kubikoraho, bigusaba kwihangana, bigusaba urugendo, bigusaba guhozaho. Hanyuma Paulo yavuze ngo impamvu turuha tukagwana tukanagoka nuko twiringiye Imana ihoraho. Hari abantu bazi ko kwiringira Imana ari ukwicara gusa ugategereza ibintu bikazajya bikwisanza ahantu wicaye. Paulo yari umukozi, ku buryo ibaze dogiteri yagiye kuboha amahema kugira ngo abone ifunguro. Paulo yari umuntu ukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo azane impinduka. Reka mbaho urugero rworoshe. Urubyiruko rungana nk'uku tungana, ruramutse rukoze geste imwe gusa yo guhuza umutima, twahindura Kigali yose mu gihe gitoya. Abantu bize itangazamakuru b'abakristo baramutse bahuje umutima, bakora igitangazamakuru kiruta Al Jazeera. Abantu bize medicine b'abakristo baramutse bahuje umutima, bakora ibitaro bya mbere bya gikristo muri Afurika. Abantu bize uburezi muri kaminuza baramutse bahuje umutima, bashobora kubaka kaminuza ya mbere muri Afurika itanga yuzuye ibintu byose. Hanyuma tubuzwa n'iki guhuza umutima?
tugomba kubitekerezaho. Kwiringira Kristo ntabwo bitera ubunebwe, ahubwo bitera umurava. Ntibituma duhunga ibibazo, ahubwo biduha imbaraga zo kunyura mu bibazo twemye tudacumuye ku Mana. Kwiringira Kristo ntabwo bivanaho inshingano, biduha impamvu yo kuzuza inshingano. Kwiringira Kristo ntibishingira ku kuba ibintu byose bigenda neza, ahubwo bishingira ku Mana itegeka iminsi, tukabasha kunyura mu gihe twemye. Imana niyo mukiza w'abantu bose, ariko cyane cyane w'abizera. Niko umwigisha wacu watwigishije. Imana igirira neza abantu bose, ariko abizera bafite akarusho iyo begera Imana kandi bakabahuje umutima. Umukristo akwiye mu gihe kimeze gutya, umukristo akwiye kuvuga ngo iki? Akwiye kuvuga ngo nubwo munsi y'ubutayu bwa Sahara ibihugu byinshi birimo ubushomeri, urubyiruko rufite ubushomeri, sinzahagarika kwiga, nziga ku bw'icubahiro cy'Imana, aho abandi baburiye ngewe Imana izahampera umugisha. Urubyiruko rukwiye kuvuga ngo nubwo akazi nimbona akazi gato nzagakora ndi umwizerwa, nimba umukiranutsi kuri bike Imana izampa kuyobora byinshi. Sinzatanga ruswa y'igitsina kugira ngo mbone akazi, nzakomeza kwiyubaha, nzaba umwana w'Imana kugeza igihe Imana izakingura imiryango. Nzagirira umugisha mu mujyi no mu cyaro, nzaba umutwe sinzaba umurizo. Dukwiye kuba turi abantu batura bahamya ibyiringiro. Nahuye n'umwana wiga mu wa mbere muri kaminuza, ndamubaza ntumeze ute? Ngo urebeye inyuma ngo ntaco bitwaye. Ndamubaza imbere ho hameze hate? Avuga ngo pastor ngo ntumbaze byinshi, ngo isi ngo hari abayigendaho n'abayikoreye. Nibaza umwana muto gutyo afite imitekerereze nka bene iyi. Ibyo urupfu n'ubuzima biri mu rurimi. Ni watura kuzaba umutwe utazaba umurizo. Abayobozi bacu beza bubatse igihugu, najyaga numva kera muri za 90 bayaga baririmba indirimbo, tuzagubaka turugire nka paradizo kazaba abantu. Mwabonye ko byashobotse? U Rwanda ni igihugu gitangarirwa n'amahanga. Kubera iki? Ibyo bavuga icyo gihe barabireba kandi ntibakuye amaso kwiyerekwa, none dufite igihugu cyiza. Ni gute umukristo yatura nabi kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru? Haleluya! Tuzaba umutwe ntituzaba umurizo, tuzaba igisubizo ntituzaba ikibazo, amahanga azatuguzaho ntituzajyayo. Kuba akazi kadahari kuri ngewe, ahubwo tuzarema akazi. Hanyuma naguha ingero nyinshi muri Bibiliya. Yosefu yatuye ibyiringiro, abo umwizerwa, ari umucakara, birangira ayoboye Egiputa. Daniel batubwiye yitwaye neza, aba inyangamugayo. Hanyuma batubwiye kuba icyitegererezo icya mbere mu byo tuvuga. Amagambo wiyaturaho, hari abantu batazatera imbere nta murozi yabaroze, barozwe n'ururimi rwabo. Tugomba kuba turi abantu batura neza. Hanyuma ikindi batubwiye kuba icyitegererezo mu ngeso. Ikindi nanone ni ukuba icyitegererezo mu rukundo. Urukundo muri Bibiliya ntabwo ari amarangamutima gusa, ahubwo no gushaka icyiza c'undi. Mushumba, uzabambarize, ndavuga ningenda uzabambarize. Iyo birije ibiryo bari kurya babishirayo. Ko Yesaya yavuze ko niwiyiriza uzafata ibyo wari kurya ukabiha umushonji. Mu ndebere mwakoze amasengesho y'umunsi umwe, ibyo mwari kurya byose mukabizana tukabiha abana. Ntabwo byaba ari ishimwe ku Mana? Muri mwe hari abantu bafite imyenda idacitse batagikoresha, yenda barabyibushe, iri mu kabati, banezezwa nuko yuzuye akabati. Hari abantu bakeneye imyenda yawe, ugahita uza ukamanika amaboko usaba umugisha. Umugisha ntusengerwa, urakorerwa.
urukundo ntabwo ari amagambo, si amarangamutima gusa, ahubwo ni ugushakira undi cyiza. Hanyuma tugomba no kuba turi abantu baba icyitegererezo mu kwizera. Nabaye umupasiteri 2007, hari ikintu cyambayeho cyambabaje pe. Hapfuye umuntu yari amaze iminsi asengeraho, nkuruza inama nyobozi ngo tujye gushingura. Ako kanya ngiye kubona mbona shehe haraje na padiri haraje, haza n'undi muntu umwe wo muri indi torero ntazi, ngo nabo babahuruje ngo bapfushije umuntu wabo. Ndibaza finalima ya Rwanda dufite abantu abari hano amezi 3, andi amezi 3 akaba ari ahandi, andi amezi 3 akaba ari ahandi. Kuba ufite ubuzima burimo akavuyo kameze gutyo, utari umuntu ukomeye mu kwizera, nawe ubwawe bizagutera ikibazo. Tugomba kuba turi abantu badahindagurika mu byo bizera. Nta kibazo mfitanye n'amatorero, gusa Bibiliya iravuga ngo buri wese aba wejejwe muri ryo. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo nanone no kugira umutima uboneye. Hari ugutsindishirizwa, hari uguhinduka ku ngeso, hari kubaho ubuzima ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Ndashoje, reka nsoze gutyo. Hari ibibazo nifuza ko mujya gutekerezaho nimugera mu rugo. Ikibazo cya mbere, ni ayahe magambo nkwiye kureka kuvuga? Ni ayahe magambo? Kandi kuyavuga no kuyandika ni kimwe. Mushumba, umuntu yarambwiye ati urubyiruko rw'uru rufite ibibazo. Kare warambagiza umuntu mwahuye mukarebana mu maso. None umuhungu muri iki gihe uhaze kawunga ashobora guselekisiyona abakobwa 5 kuri WhatsApp, akabohereza agatima kavuza induru. Noneho buri wese akajya yumva ari akarara yicaye avuga ko yakunzwe, kumbe agatima ntikagiye kuri we wenyine. Kubivuga no kubyandika muri ya mvugo y'abakobwa babyita gutendeka. Ni gute umukristo avuga ibintu atazahagararaho? Umuntu w'inshuti yanjye aheruka gupfa mu mpanuka, hanyuma telefone ye itoragurwa n'umuntu udakijijwe. Uwo muntu udakijwe niwe yaje kundeba yahungabanye, arambwira ngo ibintu nasanze muri telefone nta n'umupagani yabitunga. Reka nifate, nari kukubwira imibare y'abantu bareba pornography n'imyaka yabo, hanyuma ukambwira ko mu bantu bakonsoma ibyo bintu abakristo batarimo. Nimubona umwuka wera yaragiye agenda agabanuka mu bizera, mukagira ngo twagwa n'iki? Ntushobora kuba urarureba ibintu biteye isoni ngo nuza hano uvuge mu ndimi, ntabwo bikunda. Hari ibintu bikamura umuntu agasigara ari umunyetorero, ariko ubuntu bw'Imana bugenda bugabanuka. Ni ayahe magambo nkwiriye kureka kuvuga, nkwiye guhagarika nonaha? Icya kabiri, ni ibihe bintu bibi nkora bitandukanye n'ibyo nizera? Icya gatatu, ninde muntu nkwiriye gukoreraho umugisha, nkwiriye kwereka imbabazi z'Imana? Niba ubona igihumbuka kijya wenyine, hari umugenzi wawe adashobora kubona ifunguro ry'umunsi, byaba bibabaje. Imana yaduhaye ibihagije, gusaranganya n'ibyo byatunaniye. Ikindi nanone, ni ikihe kibazo nanyuzemwo cyatumye ntangira gushidikanya Imana? Icyanyuma, ni iki nkora mu ibanga kigomba kuzanwa mu muco, ngomba kuzana ahagaragara? Abantu benshi ubuzima babayeho bw'ibanga, nubwo batwereka hanze, ni ubuzima bubiri. Twunamisha amaso dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, tugushimiye ijambo ryawe ritubwiye kuba icyitegererezo, ritubwiye kuba abantu bemera gutozwa. Dushoboze guca bugufi no kubyemera kugira ngo turusheho gusa nawe. Abaguhindukira ari bwo bwa mbere, bandike mu gitabo cy'ubugingo, bahindure kuba abana bawe. Kandi
ubazane mu rugo rwawe. Abacitse intege ubambike imbaraga, ijwi ry'abacira urubanza risimbugwe n'ijwi ry'amahoro. Ubambike imbaraga z'umwuka wera kugira ngo barusheho gukiranuka no gukora ibyo ushaka. Gushimiye ko ubasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba. Dusengera urubyiruko n'urubyiruko rw'u Rwanda muri rusange, mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Turambiwe kumva ibiyobyabwenge mu rubyiruko, turambiwe inda zidateganyijwe, turambiwe kwiyahura, turambiwe mwami inzoga n'ubusinzi n'ubusambanyi n'ibindi byose bitari by'ubumana. Ibyo byose bitsindwe mu izina rya Yesu. Twifuza kubona urubyiruko ruhindutse, rukora ubushake bw'Imana, rufite imishinga ibateza imbere, bashobora kuba bizerwa, ugakorana nabo ibintu bikomeye. Komeza kwiyubahisha muri byose mu izina rya Kristo Yesu. Amen.